kuryigisha yamara kwigisha ijambo ry'Imana agakora noneho n'ikindi cyari cy'ingenzi cyane cyateguwe kuva kera kose mu nama agakiza ari cyo kugira ngo abe impongano y'ibyaha by'abari mu isi. Mu magambo ya Kristo, iyo aza kwigisha ariko bikarangira ku munota wa nyuma ageze akavuga ngo ntabwo bikunze yuko nacungura abantu ahubwo ngiye gufata umwanya nindangiza nisubirire mu ijuru. Ibyo byashoboraga kubaho ariko iyo biramuka bigenze uko nguko ijambo ry'Imana yigishije abaryizeye bose ukwizera kwabo kwari kuba kwa imfabusa. Niyo mpamvu bidahagije kugira ngo umuntu abazi ngo Yesu yavuze iki, Yesu yavuze iki, Yesu yavuze iki, ahubwo dukwiye kwimbika tukarega icyo ngicyo tukareba icyo Kristo yadukoreye Karuvari. Kuko iyo ibyo ngibyo bitabaye birangira umuntu ibyo yavuga byose, ibyo yamenya byose birangira ari ubumenyi ariko bitabasha kugira icyo byatanga ku bijyanye no gutanga ubugingo buhoraho. Ugarukira ku kumenya ntabwo abasha kugira ku bugingo buhoraho. Niyo mpamvu yababwiye yuko umubiri we ari ibyo kurya by'ukuri ndetse n'amaraso ye, akababwira iby'amaraso ari byo kunywa by'ukuri. Kubera iki? Ntabwo umurimo wa Yesu warangiye kukwigisha, ahubwo umurimo wa Yesu wagombaga kurangira amenya amaraso akamira ku musaraba kugira ngo umurimo wo gucungurwa ube wuzuye, kugira ngo inama agakiza ibe yuzuye. Ngibyo ibintu bitagombaga kubura. Yakoreye abantu neza nibyo benshi abakije uburwayi bari bafite ibirima biragenda, impumyi zirahumuka, ibifamatwi birumva. Ariko kuki umurimo wa Yesu utarangiriye aho ngaho? Ngo nagera kuri wa Musa arubanjije kubanga isabato inzara yekire mu ijuru asubire kwa Data, hari cyagombaga kuba. Kubera iki? Iyo dusomye muri Matayo igice cya kane murongo wa 15 wa ijambo ry'Imana ritubwira, muratubwira ngo Yesu yigishirize i Kaperinawumu. Ngo Yesu yumvise ko agahesheje Yohana aragenda ajya i Galileya, yimuka i Nazareti atura i Kaperinawumu, umudugudu uri ku nyanja ku rugabano rwa Zabuloni na Nafutali. Ngo ibyavuzwe n'umuhanuzi Yesaya bisohore, ngo ikintu cyose cyabaye kuri Yesu ndetse n'intambwe Yesu yateye akagira hava akagira n'aho yerekeza, ibyo wari wabisanga mu bahanuzi ba kera bari barabihanuye kugeza igihe yewe no kugira ngo agire aho ava ahungira handi. Ibyo ari ibintu babashaga gusoma ukabisoma mu mizingo. Kubera iki? Muri Zaburi aravuga ngo ndaje nk'uko byanditswe kuri njye. Ibintu byose ni urugendo tubona Yesu yakoze, ibintu byose tubona byabaye kuri Yesu rwari urugendo Imana yashimye guhishura abahanuzi babanje kugira ngo Yesu naza byibuze abantu bazareba ibyo ngibyo byose nibarangiza bizere. Ariko ikibabaje ni uko ijambo ry'Imana abantu basoma buri munsi badakuramo icyo Imana yagambiriye kugira ngo imenyeshe abantu. Icyo gihe niko byari bimeze, ariko n'uyu munsi burya harugo bitugendekera uko nguko. Ibyo umuhanuzi yari yarahanuye ni ibihe? Nuko ku murongo wa 15 w'igice cya kane cya Matayo, umurongo wa 15 avuga ngo mu gihugu cya Zabuloni na Nafutali hafi y'inyanja hakurya ya Yorodani ni Galileya y'abapagani. Hafi y'inyanja hakurya ya Yorodani ni Galileya y'abapagani. Igalileya y'abapagani ni ukubera iki? Galileya y'umudugudu wo muri Serereka kitwa Galileya y'abapagani. Hasi abantu bari bicaye mu mwijima babonye umucyo mwinshi, kandi abari bicaye mu gicucu cy'urupfu ndetse no mu gicucu cyarwo. Serereka subiremo. Abantu bari bicaye mu mwijima babonye umucyo mwinshi, kandi abari bicaye mu gihugu cy'urupfu no mu gicucu cyarwo bamurikirwa n'umucyo. Kuza kwa Kristo yari Kristo uje, ariko igihugu yarajemo cyari kimeze gite? Icya mbere ni uko cyari igihugu cy'urupfu, rwari urupfu rw'abantu bose bari ku isi ndetse n'abantu bose bagombaga kuba ku isi n'abantu bari barabaye ku isi. Abo bose mbere yo kuza kwa Kristo, mbere yuko Kristo aboneka, umuntu wese aba yicaye mu gihugu cy'urupfu. Ikibi kumenyesha nuko igihe cyose atarakira Kristo aramutse avuye ku isi
aramutse apfuye yapfa utazongera kubaho. Umuntu ari mu gihugu abamubona babona mu gihugu ariko icyo gihugu cyitwa igihugu cy'urupfu. Ndetse n'abice mu gihugu cyago bamurikirwa n'umucyo mwinshi. Abo bantu bice mu gihugu kimeze uko nguko. Abo bantu bari mu gicucu cyitwa igicucu cy'urupfu. Nta kindi bakeneye uretse kumurikirwa n'umucyo. Uwo mucyo nta handi uturuka kandi uwo mucyo nta wundi uretse Kristo. Yaravuze ngo ndi umucyo w'isi. Niyo mpamvu Kristo akenewe cyane. Akenewe kugeza igihe Pawulo igihe yandikiraga abantu mu gihe cye yarabwiye ngo igihe nazaga iwanyu ntabwo nagambiriye kugira ikindi mbamenyesha uretse bya Kristo wabambwe. Ubwa mbere rw'Abakorinto igice cya kabiri mirongo wa kabiri Pawulo aravuga ngo kuko nagambiriye kutagira ikindi mbamenyesha keretse Kristo ari we Yesu Kristo wabambwe. Nabanaga namwe mfite intege nke ntinya kandi mpinda umushyitsi mwinshi nibyo navugaga nkabwiriza ntibyari amagambo y'ubwenge yo kwemeza abantu ahubwo byari ibigaragaza umwuka n'imbaraga kugira ngo kwizera kwanyu kudashingira ku bwenge bw'abantu ahubwo gushingira ku mbaraga z'Imana nguwo Kristo. Pawulo igihe yageraga mu Bakorinto nta kindi yashimye kubabwira, nta kindi yashimye kubamenyesha. Yabamenyesheje insanganyamatsiko ikomeye, insanganyamatsiko ya Sebibiliya yose, insanganyamatsiko witwa Kristo wabambwe. Yari afite byinshi byo kuba yavuga, yari afite byinshi byo kuba yababwira, yari afite ubuhamya bwinshi bwo kuba yatanga, ariko mu buhamya yagombaga gutanga icyari gikomeye ni ikigiki, ni ibya Kristo wabambwe. Hari impamvu yabyo. Reka dukomeze icyigisho cyacu nk'uko twatangiye umunsi wo kwa kane. Turakomeza n'uyu munsi muri cya gice aho dufite insanganyamatsiko itubwira ibya Kristo. Kristo uza mu buryo bw'umubiri ari umugati, akaba ari ibyo kurya byuzuye cyangwa se ari ibyo kurya bishyitse, kandi Kristo akavuga yuko amaraso ye ari cyo kunywa cy'ukuri. Umunsi w'ejo, umunsi wo kwa kane, umunsi w'ejo hashize, twari twabonye neza, tubona Kristo agaburira abantu 5000. Amaze kugaburira umutsima, arangije umunsi wakurikiyeho. Abo bantu bari bamaze kurya umutsima, kuko Kristo yabonye bafite inzara y'ibigaragara yahezagahaza inzara yabo. Abo bantu baje kumushaka. Mu kumushaka, Kristo yashatse kuberekeza ku kindi. Ikindi kirenze ibyo kurya by'ibigaragara. Kuko yarabahaye umutsima ubasha guhereza imibiri yabo imbaraga, ariko ejo bakongera bakagira intege nkeya cyangwa se umunsi ukurikiyeho, ndetse igihe kikazagera bagapfa imibiri yabo ikajya mu gituro. Niyo mpamvu yashimye kugira ngo abahishurire ikindi cyari kirenze icyo ngicyo ari cyo umutsima w'ubugingo. Ntabwo yashimye yuko batahana inzara igihe yahazaga abantu 5000, ariko nta nubwo yashimye yuko igihe bagarukaga kumureba batahana inzara y'ibyamwuka. Niko twa Kristo nziza yifuza yuko twahatana inzara y'ibyamwuka, ahubwo yifuza yuko uyu munsi twajya kandi tukarya tugahaga. Niyo mpamvu yatangiye ku kiganiro yagiranye nabo ababwira yuko ababajwe n'uko baje kumushaka bataje kumushaka nk'abashaka nk'ababonye ibimenyetso bakizera, ahubwo baje kumushaka kubera ya mitima bariye. Maze Kristo arangije arababwira ngo nubwo bimeze uko nguko mwiharanira kugira ngo mukore ibyo kurya bishyiraho, ahubwo muharanire kugira ngo mukorere ibyo kurya bigumo kugira ku bugingo buhoraho. Ntabwo umugambi wa Kristo ugezweho igihe cyose amagambo y'Imana cyangwa se n'abaje basanga Kristo bitabya bugingo buhoraho. Abo bantu baramubajije bati twakora iki kugira ngo dukore imirimo y'Imana. Ahari bari biteguye yuko ababwira byinshi babasha gukora mu isi, ibyo babasha kugendamo byo mu isi, akababwira ati ntugakore ikintu uragize ujye ukora ikingiki ntukagikore. Ariko Yesu umurimo w'Imana uhurira muri ijambo rivuga ngo umurimo w'Imana ni uyu nguyu, nuko mwizero yatuma. Iri ni ijambo rikomeye.
abangabi igihe yababwiraga kwizera yababwiye kwizera kwabashaga kuzatuma bagera ku mirimo ihuye n'iyo tureba mu bayibura y'igice cya cumi na kimwe aho dusanga intwari zo kwizera zagize ukwizera zikizera umwana w'imana zikindika cyane kugeza igihe zagize kwizera kwabashaga kuzimya umuriro maze abasore batatu bakajya mu muriro umuriro nurangiza ntubatwike kwizera kwabashaga gutuma abera atamba igitambo kigashimwa n'imana maze abera igitambo yatambye mu kwizera kikagera mu ijuru ijuru rikareba rikavuga ngo twemeje igitambo cyawe kwizera kwatumye mose adashima kugira ngo yitwe umukobwa umuhungu w'umwana wa farawo ahubwo ashima kugira ngo agere kurengana n'ubwoko bwabo kuko yarebaga akareba ibindi birenze ibyo ngibyo kubigaragara uku kwizera kurinjira kukarenga ibyo tureba uyu munsi ahubwo kukagera ku kureba ku ngorano z'abakiranutsi ubwo kristo azagaruka ni ukwizera kwimbika kugeza igihe kugera ku muzuko w'abapfuye umuntu uyu munsi akabasha gupfa akajya mu gituro ariko akagenda afite ibyiringiro by'ubugingo buhoraho akagenda avuga ngo nubwo ngiye niringiye imana yuko izanzura ngo uku kwizera natwe imana ibishishikariza nta kundi kuboneka nta n'ahandi kuboneka uretse mu mwana w'imana ariwe kristo yesu tugiye gukomereza uje twari tugejeje ejo twari tugeze ku murongo wa 39 aho kristo yababwiraga akababwira uwo ari we akabihishurira na kristo wavuye mu ijuru kugira ngo atange ubugingo buhoraho nk'uko mani yavuye mu butayu ikabasha kugoboka abisirayeli bari bishwe n'inzara baratatse barataka bati turapfuye kubera iki ibyo kurya bakuye muri egiputa bimaze gushyira nta kindi cyiringiro na kimwe bafite baraje basanga mose aravuga ngo none bizagenda bite ariko imana yabashaga kubabonera umutsima mu butayu kandi ikabonera amazi mu butayu imana irangije itegeka ibya manu manu ikazagirwa abisirayeli nta ruhare na rumwe babigizemo atari uko bagiye gusarura maze bakabona ngo imana yabagaburiye umutsima wakorewe mu ijuru ngo iki kimara kureba abisirayeli kristo yari imbere yabo arenze iyo mana abisirayeli babonye ariko nk'uko abisirayeli babonye manu bakayishimira byibuze umwanya muke ariko undi mwanya barangiza bakayigaya aho nta nubwo bigeze bagira amaso ahumukirwa ngo barebe kristo wari imbere yabo warerenze imana abisirayeli barire mu butayu maze kristo arangije arababwira ngo nijye mutsima w'ubugingo uzaho ni ntabwo azigera agira inzara na hato kandi uzaho ni ntabwo azigera agira inyota na hato ayo magambo yavuga abisirayeli kugira ngo bayumve kubabwira yuko kristo uhagaze imbere yabo ari umutsima w'ubugingo umuntu abasha kurya ntazigera agira inzara na hato akaba ari amazi y'ubugingo ubasha kunywa atazigera agira inzara na hato aya magambo yavuga abisirayeli nk'uko natwe tubonye hasi kandi abantu nyashaka ni ibi ni ukugira ngo mu byo yampaye byose ntagira na kimwe nzibiza ahubwo ngo nzakizure ku munsi w'imperuka abo bantu bari imbere ya kristo bose bari abantu imana yahaye kristo kugira ngo abo bose babashe kugira amahirwe kristo azabazure ku munsi w'imperuka ntabwo kristo yari ashaka yuko ayo magambo ye yagira uwazimiza nubwo mu by'ukuri ariko byagenze bitewe no kwinangira kw'imitima y'abantu abantu bazimira imbere ya kristo kandi kristo yari ahari kugira ngo abakize maze kristo aravuga ngo ibyo wantumye ashaka ni ukugira ngo mu byo yampaye byose atagira na kimwe kizimira uyu munsi nawe niko bimeze ntabwo kristo yifuza yuko wazimira ahubwo yifuza yuko uyu munsi wakira maze akazakuzura ku munsi w'imperuka umurongo wa 40 kuko icyo data ashaka ari iki ni ukugira ngo umuntu wese witegereza umwana we akamwizera ahabwa ubugingo buhoraho nanjye nzamuzure ku munsi w'imperuka icyo imana ishaka kugira ngo iteranye abantu bumve ijambo ry'imana ni iki ni ukugira ngo mu kwiga ijambo ry'imana tubashe kurenga ibingibi twumva n'ibyo tureba maze twinjire twitegereze umwana w'imana kugira ngo duhabwe ubugingo buhoraho mu gatabo k'umugenzi ni musome ubuhamya bwa byiringiro
byiringiro yahuraga n'uwamufashe kugira ngo agere kuri Kristo yaramubwiye ngo genda ubwire Imana igushyira umwana wayo kubera iki yari izi yuko bita guhishurwa k'umwana w'Imana kutabonetse nta bugingo buhoro bubasha kuboneka yagerageje gushaka ibyo yakora areka ibyo yakoraga areka inzoga areka iki ariko ibyo ngibyo byose mu kubireka ntabwo yigeze agira amahoro atarishyura uwo mwana w'Imana niyo mpamvu Kristo mu murimo wamuzanye ku isi udashaka kuzimiza ubugingo bwe udashaka kuzimira nuko yitegereza umwana w'Imana yarangiza akamwizera maze Kristo akazamuzira kumusimbiruka witegereza umwana w'Imana abashe guhabwa ubugingo buhoraho ngo nuko Abayuda barangije baramwitotombera cyane igihe Kristo yababwiraga ibyo kubura amaso bakitegereza umwana w'Imana maze baramwitotombera cyane kuko yavuze ati ni njye mutima wavuye mu ijuru batuyisoye wamwe Yesu wa mwene Yosefu ntimuzi se na nyina ni iki gituma avuga ngo yavuye mu ijuru Yesu arabasubiza ati mwe kwitotomba nta ubasha kuzaho ndi keretse arejwe na data wantumye nanjye nkazamuzura ku munsi w'imperuka kuko byanditswe mu byahanuwe ngo bose bazigishwa n'Imana umuntu wese wumvise ibya data yarangiza akabyiga neza azahondi azaho Kristo ari nta muntu ubasha gusanga Kristo atari yiga ibya data neza ariko umuntu wese ubashije kwiga ibya data abasha gusanga Kristo umuntu wese wabashe guhishurirwa icyubahiro cy'Imana umuntu wese wabashe kwiga kamere y'Imana itaboneka ahandi iboneka mu mategeko y'Imana abasha gusanga Kristo ni mpamvu rimwe na rimwe twibaza ngo ariko ubundi kuki tubishaka ariko bikanga ni uko tutigeze tugera imbere ya data twese twashatse kwijyana ariko igihe ibya data byizwe neza ibya data bikwigwa neza kandi bikumvikana kandi bitugeze uretse kuri Kristo kubera iki Abaroma igice cya mbere umurongo wa 18 Abaroma bari ko pare handi cy'Abaroma igice cya mbere umurongo wa 18 ni ukubera iki abantu bageze imbere ya Kristo ariko bagera imbere ya Kristo aho kujya muri Kristo babona ubugingo ahubwo bakura umuvumo kuko bamwitotombeye Kristo ababwira amagambo abahesha ubugingo ariko icyo amaze kubabwira barangije bakitotombera ni ukuri abantu biga ijambo ry'Imana babasha kwisaga muri izi ngero ebyiri ngiye kubasomera aha ngaha Abaroma rwandiko Pawulo yandikiye Abaroma igice cya mbere umurongo wa 18 ubunebwe bute no kwimura Imana haranditse ngo umujinya w'Imana uhirwishirwa uva mu ijuru byukirijwe ubugome no gukiranirwa by'abantu byose bashikamiza ukuri gukiranirwa kwabo kuko bigaragara ko bazi Imana Imana kabere ubwayo yabishuriye ubwo bwenge kuko ibitaboneka byayo ari byo bubasha bwayo gukoraho n'ubumana byayo bigaragara neza uhereye ku kuremwa kw'isi bigaragazwa n'ibyo yaremye kugira ngo batagire icyo bireguza kuko ubwo bamenye Imana batayubahirije nk'Imana habe no kwishima ahubwo bahinduka bibwira ibitagira umumaro maze imitima ibinduka ibirimo arima icura umwijima biyise abanyabwenge bahinduka bapfu maze ubwiza bw'Imana udapfa guhinduka ibishushanyo by'abantu by'abapfa ndetse n'ibiguruka n'ibyigenza ari bigenza amagorane n'ibikururuka byo mu abantu Imana yarabishuriye Imana yarabimenyekanisha ariko Imana mu biki bimenyekanisha aho kugira ngo bakuremo iki Imana yabashishikarije kugira ngo abashe kubona bakuyemo iki ni uko bakuyemo guhakana Imana kubera iki ijambo rya Kristo hari uko riza n'uburyo rigera ku bantu iyo turebye mu rwa mbere rw'Abakorinto igice 18 haranditse ngo ijambo aho kuri twebwe abakizwa ni imbaraga z'Imana kuko byanditswe ngo nzarimbira ubwenge bw'abanyabwenge n'ubuhanga bw'abahanga ibyo byose nzabihindura ubusa kubera iki abantu bajya aho Imana iri bakajya kwiga ijambo ry'Imana ariko bafite ubwenge bwabo bibwira yuko bakoresha
nguko uko bahinduka. Ijambo ry'Imana ribahindukira upfu kubera iki? Hasi ngo mbese none umunyabwenge ari hehe? Umwanditsi ari hehe? Umunyampaka ari hehe muri iki gihe? Ubwenge bw'isi Imana ntiyabuhundiye ubupfu. Ushaka kugira ngo yumve ijambo ry'Imana agashaka kuryumva akoresheje ubwenge bwe, akoresheje inyurabwenge ye, adashaka kugira agace bugufi ijambo ry'Imana bimumurikire, uwo ngo ni ukuyisanga, yisanga ubwenge afite Imana yarabwise ubupfu, akisanga ubwo bwenge butabasha gushikira iby'Imana. Ngo kuko ubwo bwenge bw'Imana bwategetswe ko ab'isi badaheshwa kumenya Imana n'ubwenge bw'isi. Imana yashimye gukirisha abayizera ubupfu bw'ibibwirizwa. Imana ishima yuko abantu bamenyeshwa ubwenge bwayo n'ubwenge bw'isi. Ndababwiza ukuri yuko ari benshi bari kuba babuze amahirwe, abandi bakagira amahirwe asumba y'abantu. Ariko ntabwo Imana isumbanya abantu, ahubwo amahirwe dufite agomba kubagana, maze umuntu ufite ubwenge buhanitse bwo hejuru mu kumenya iby'isi na wa wundi ufite ubwenge buri hasi cyane ku buryo umubwira n'izina rye akagenda akajya imbere yaryibagiwe. Abo bose babasha kumva ijambo ry'Imana mu buryo bumwe. Kubera iki? Niba ijambo ry'Imana tubwira ngo Kristo yaravuze ahamagara Lazaro, Lazaro yarapfuye, Lazaro yarapfuye, uwo nta bwenge bundi yari afite bwo kugira ngo abashe kuyanyuza mu nyurabwenge, yumva ijwi rya Kristo narangiza Lazaro ahaguruke. Niyo mpamvu n'uyu munsi Kristo twese dusanga tumeze nk'abapfuye, nyamara ijambo rya Kristo ryavuga maze wa mupfu ya ntumbi ikabasha guhaguruka arangiza igakira. Niyo mpamvu abantu bariho babasha kumva, abantu bariho babasha gusobanura, bariho babasha kuyobora bakayobora abandi bakageza ahantu runaka mu bijyanye n'iby'isi, ariko abo bantu mu kumva ijambo ry'Imana bakaba ari intumbi zitarumva ijambo ry'Imana n'umunsi n'umwe. Uko wa wundi wo hasi w'umuswa meze, wa wundi wiga kujya mu ishuri akiga akaba uwa nyuma, byamunanira akabona wagira n'iby'abandi akarivamo. Uko umuntu abasha kumva ijambo ry'Imana niko n'umuminisitiri ukomeye cyane, wa wundi w'umuhanga, igihugu kireya kikavuga ngo uyu ni umuhanga, reka tumushyige iminisiteri ayiyobore. Abo bantu bose bagiye mu ijambo ry'Imana bagomba kumva bari ku rwego rumwe rwo hasi cyane, bakavuga ngo Imana ndi umuswa nyigisha. Kubera iki? Ngo dore Abayuda bashakashaka ibimenyetso, naho Abagiriki bashakashaka ubwenge. Ariko muri abo bashaka ibimenyetso no muri abo bashakashaka ubwenge biragoye kugira ngo bashurirwe Kristo. Kubera iki? Ababona Kristo ni aba bitwa uku nguku. Ngo ariko twebweho tukabwiriza ibya Kristo wabambwe, uwo ku Bayuda ni ubupfu, ku banyamahanga ni ubupfu, ariko ku bahamagaye b'Abayuda n'Abagiriki ni Kristo ari we mbaraga z'Imana kandi ni ubwenge bwayo. Ku muntu uhamagawe n'Imana, Kristo agaragara cyangwa se Kristo aza ari ubwenge bw'Imana, ubwenge bukomeye cyane. Abayuda barebye Kristo ku musaraba bamuburamo ikintu kidasanzwe, baramwitegereza aramureba, baravuga batari kuretse kuba uriya muntu amarizwa ari ari kuva amaraso ameze kuriya, uriya muntu ni iki kindi ari cyo? Maze n'ibisambo biri byari ku musaraba, kimwe kirebye kuri Kristo kiravuga kiti ibyo ko byagera kose. Numvishe bavuga yuko wakoze ibitangaza, wirukanye abadayimoni, wazuye abapfuye, wakoze ibinini, ngaho noneho niba uri umwana w'Imana ikize natwikize. Byababaje. Ariko nanone abantu bitegereza Kristo ku musaraba, Kristo aravuga ngo yihanganire. Abantu bagira amahirwe yo kwitegereza Kristo, abantu bagira amahirwe yo kugira ngo bumve ijambo ry'Imana, abantu bagira amahirwe yo kugira ngo bajye kwiga ijambo ry'Imana, hari uko bagakwiye kuba bameze mbere yuko biga ijambo ry'Imana, hari uko bagakwiye kuba bameze mbere yuko basenga, hari uko bagakwiye kuba bameze mbere yuko bifuza Imana, kuko ibyo ngibyo ari byo bibasha kugira bagere ku Mana.
abahamagawe Kristo abahindukira ubwenge ariko kubagira iki na Yuda Kristo ababera igigusha akababera n'umutego ukomeye cyane nk'uko igihe Kristo ari ku musaraba Kristo wabambwe Pawulo yakomeje kwandika kenshi uwo Kristo ari ku musaraba yari Kristo wagombaga kuba bambwe ibyaha by'abari mu isi bose kugira umuntu wese amwitegereza cye kubera iki mu wifuzwa ibihe byose page ya 508 igihe Kristo ari ku musaraba yarasenze aravuga ngo data babare kuko batazi icyo bakora kubera iki abantu babambye Kristo bari aho ngaho ntabwo ari abo gusa ahubwo n'abagombaga kuba ibihe byose Kristo yabasomye mugatero kamwe maze arangije avuga ngo isengesho Kristo asabira abanzi be ryari rigenewe abaturage b'isi yose kubera iki buri muntu wese utuye ku isi wabayeho n'uzabaho avuka ari umwanzi w'Imana kubera iki zaburi igice cya 58 umurongo wa 4 haranditse ngo abanyabyaha batandukanywa n'Imana uhereye ku kuvuka kwabo niba abanyabyaha batandukanywa n'Imana uhereye ku kuvuka kwabo umuntu wavutse utariba umuntu wavutse utaratukana yahise atandukana n'Imana ntabwo gutandukana n'Imana biba hari uko umuntu yamaze gukura yamara kuba mukuru agakora ibyaha ko kagira atakabeshya akangura kiba kica umuntu utarakora ibyo ngibyo umuntu utaratukana umuntu utagiragira ubwenge bwo kugira ngo arebe mugenzi wamwangire mu mutima uruhinja ruvutse ijambo ry'Imana riravuze muri Zaburi igice cya 54 ngo abanyabyaha bavuka batandukanyijwe n'Imana kuvuka kwabo maze Zaburi 51 Dawidi aravuga ngo naremanwe gukiranirwa mu byaha ni ngoma yambyaye ikiremwa cyaremwe cy'ikiremwa wa wundi mwene Adamu wese wavutse nyuma y'igicu cy'umuro cya Adamu wa wundi wavutse avukiye mu byaha avuka yitwa umunyabyaha Yesaya 48:8 ngo ni ukuri nari nzi uko ariganyijwe cyane kandi nzi neza yuko ntacyo wumvise kuko wiswe umunyabyaha ukivuka uyu muntu wiswe umunyabyaha ukivuka atari uko yatukanye atari uko yasambanye atari uko yaroze cyangwa se yishe niyo mpamvu azagirwa intungane atari uko noneho yaretse kwiba no kwica no kuroga no gusambana ntabwo umuntu uretse kwiba umuntu uretse gutukana umuntu uretse ibyo yakoraga uwo yitwa intungane kuko n'ubundi atarabikora yitwaga umunyabyaha niyo mpamvu rero yamaze gukura akabikora ntabwo kuvuga ngo ndabiretse ari byo bimugira intungane hari ikindi gikomeye cyane akeneye kibasha kumugira intungane umuntu niba yiswe umunyabyaha akivuka cyokoze yamara gukura agakora ibyaha ntabwo uwo muntu noneho nareka gukora ibyo byaha akavuga ngo ndabiretse ibyo ari byo biri buze kumugira intungane kuko n'ubundi atari yabikora yitwaga umunyabyaha niyo mpamvu hari benshi baretse gukora ibintu runaka akareka gukora ibyo yakoraga ariko na n'uyu munsi akaba akitwa umunyabyaha akeneye iki akeneye kuvuka ubwa kabiri isengesho Kristo yasabye abanzi be ngo ni isengesho rigenewe abatuye isi bose Kristo aravuga ngo ubababarire kuko batazi ibyo bakora kuko abo bari bari kubamba Kristo ni ukuvuga ngo niba yarasabye abatuye isi bose Kristo yafashe ba bandi bari gukora ibyo afata n'abandi bazaba afata n'ababayeho maze bose arangije abahuriza muri icyo ngicyo bisanga bari kubamba umwana w'Imana hasi ngo iryo sengesho ryarebaga buri munyabyaha wese ari uwabayeho n'uzabaho Kristo aravuga ngo babare kuko batazi icyo bakora Kristo ari kuvugira ku bantu babayeho umuntu yarapfuye ariko Kristo ari kuvuga ngo uwo muntu umubare kuko atazi icyo arimo gukora umuntu ureba kugira ngo njye nawe ntabwo twari twakabayeho ntabwo ari wakabayeho nanjye sire nakabayeho ariko muri iryo sengesho Kristo arakuzirikana aravuga ngo umubabarire kuko atazi ibyo arimo gukora kubera iki ngo kuva isi ikiremwa ukageza ku iherezo ry'ibihe abantu bose bagiyeho n'icyaha cyo kubamba umwana w'Imana kuva isi ikiremwa kugeza igihe isi izaherera ku musozo abantu bose bari urubanza rwo gufata ibiganza byabo bakabamba umwana w'Imana
Ijuza asobanukirwa yuko atari Yuda wabikoze. Ijuza asobanukirwa yuko atari baba Yuda. Ijuza asobanukirwa neza yuko atari Pilato. Ijuza asobanukirwa neza yuko atari wa Yuda atumitse icumi mu rubavu. Ijuza asobanukirwa yuko ibyo byose ari wowe. Uzaba uri hafi yo kugira mu kirere. Niki Imana n'ubundi tubwira. Abantu babayeho ndetse n'abantu bose bazabaho ngo bagiweho n'icya cyo kubamba umwana w'Imana hari ahantu waruhari n'ukubera iki nuko mu gukora icyaha icya cyose wakoze no kuvuka turi abanyabyaha no kuvuka dufite kamere y'ibogamira ku kibi no kuvuka turi bene Adamu byatumye urubyaro rwa Adamu rwose Kristo amanuka akava mu ijuru kugira ngo arupfire. Ni nk'umuntu wakoze ibyaha yamara gukora ibyaha bakaza bakavuga ngo none rindura ziri ibyaha bye. Uwo muntu yarangiza akabyitakana yamara kubyitakana maze undi bakamufata ari umuzirangirenge ntacyo yakoze akamwica mu cyimbo cy'uwo nguwo. Ninde waba wishe uwo nguwo? Amategeko yerekana yuko akoze icyaha agomba gupfa kandi yerekana yuko n'ibicyaha cyakozwe hagomba kuboneka ikiru cyangwa se umuntu agapfusha amategeko. None njye nawe ibyo turabirebye turabyigurutse tutireka da nk'uko Adamu yabigenje. Adamu araza yereza icyaha ku mugore, umugore areza ku nzoka n'inzoka si inzoka yaremwe nandi maze ibyo byose biraza icyaha cyakozwe n'abantu badikiye no bitwa Adamu na Eva kimaze guherera ku Mana kandi iyo haba nawe niko ari kubigeza nk'uko Adamu yabikoze. Maze ngo bose bagirwa n'icyaha cyo kubamba umwana w'Imana ngo kandi kubabarirwa ibyaha bitangirwa ubuntu kuri bose. Imana yacu icyubahiro nubwo abantu bose bagiwe n'icyo cyaha cyo kubamba umwana w'Imana Imana yaraje itanga ibyiringiro iravuga ngo ntabwo ndi bukuziza icyo ngicyo ahubwo nubwo wabambye umwana w'Imana igihembo Imana ishaka kuguhemba n'imbabazi zizayitangira ubuntu kuri bose nk'uko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana. Kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana nuko abantu bose Imana bagereye impano iruta izindi ari impano y'ubugingo buhoraho. Imana yageneye buri muntu wese uri ku isi kugira ngo ubashe kwizera akizera umwana w'Imana akabasha gusobanukirwa neza ngo narakwesheje naracumuye nito ariko none mbigenze nti akitura imbere y'Imana nk'udafite kirengera. Imana imuteganyiriza ubuntu bwayo ikamuteganyiriza ubugingo buhoraho kugira ngo ubishaka wese kugira ubishaka wese ubyifuza kumva mu mutima aravuze ngo ndarambiye kwitwa umunyabyaha shaka gukira ubishaka wese azahabwa amahoro y'Imana kandi ahabwa ubugingo buhoraho. Ngiki Imana ikora. Ntabwo twavuye kuri rya somo ryacu aho uyu munsi dushaka kwimika twumva ngo kugira uwitegereza umwana w'Imana ahabwa ubugingo buhoraho. Kugira uwitegereza umwana w'Imana wese ahabwa ubugingo buhoraho. Tumaze gusobanukirwa neza yuko buri muntu wese wisanze ari ku isi nituvuga umusaraba tukitegereza umusaraba uriho Kristo ntabwo umusaraba ukenewe abari aho ngari icyo gihe gusa ahubwo umuntu wese arasabwa kugira ngo yitegereze ku musaraba yitegereze ari kuvuga ngo nabambwe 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 yitegereza afashe icumu yiteguye kugira ngo akubite icumu Yesu mu rubavu ngo Yesu yaraje abantu barangiye baramushinyagurira ngo n'abantu bari aho bamuzunguriza imitwe maze ngo abahisi n'abagenzi baraza bamucira mu maso. Imana yaturutse mu ijuru Kristo waremye byose Kristo ubeshaho byose ngo mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremye nawe yitegerezaga imbaraga y'abantu b'impumyi bari imbere ye akareba ibyo nk'ibyo byose barimo gukora hari karangije ntiyabanga ahubwo asenga isengesho rikomeye aravuga ngo niba iki cyari cyo cyatuma barimbuka data ndakibababariye
Niba iki cyaha ari cyo cyatuma barimbuka. Aba bantu bagira imbabazi ndakibabonye. Nubabareho iki cyaha. Data ubababarire kuko batazi icyo bakora. Icyo gihe yitegereza ubuhumyi bw'abari aho ngaho. Yitegereza ubuhumyi bwawe, akitegereza ubuhumyi bwanjye bw'igihe kinini gihagije gusa. Twamaze natwe twirengagiza imbabazi z'Imana zitwinginga. Ukuboko kw'Imana kuduhamagara. Ukatubwiye kuva mu byo turimo twegera Imana. Ariko twarangiza ibyo byose tukabirenza amaso. Tukisubira mu binezeza byacu. Ariko Kristo aravuga ngo uza undi na n'uyu munsi ntabwo nzamureba igitsure. Hari ikibi duhamiriza. Ikibi duhamiriza ni icyaragiye Kristo ari ku musaraba. Igihe Kristo yamaraga kuvuga aya magambo. Hari abamufatiye ku ijambo, maze iryo jambo baryumva birezuka abandi babyumva. Kristo asabira abanzi be. Kristo asabira abari kumwica. Kristo asabira abantu batamwitayeho. Kristo asabira abantu bari kumutuka no kumukwina. Maze abantu bamucira mu maso, bamaze kumucira mu maso baturi igicucu, maze Kristo arangije abagira impuhwe aravuga ngo ntabwo nasubira inyuma kuko n'uyu nguyu n'umwana wanjye. Aravuga ati mwana wanjye, nta kibazo nshira mu maso, ariko icyo nkushaka ni kimwe, nuko wihana ibyaha byawe. Nagisaga kubabarira. Nta bwanzi bw'Imana wageraho. Kristo yareba akavuga ngo ibya birakomeye ntabwo nabwira. Ejo naravuze ngo nta ntambwe watera ugana mu mwijima. Wageraho Kristo yareba uwo mwijima akavuga ngo uriya mwijima sinkinjiramo kuko Kristo ni umucyo w'isi. Ngo n'umwijima umuhindukira nk'amanywa. Nta ntambwe wageramo rero ku buryo Kristo yareba akabona harimo amahwahantu akavuga ngo hari aho ntabwo nakandagizikire aho uri hose Kristo agusanga kandi akagukiza. Ndababwiye ngo igihe ibi byari bikimara kuba Kristo agasenga isengesho asabira abantu bose bari kumwica no kumurenganya abamuciraga mu maso ndetse ngo yaranasabiye n'ababayeho n'abazabaho kuko Kristo bose yabonaga yuko bafite icyaha kibariho abasengera iryo sengesho muri ba bandi bari babambanywe nawe bya bisambo bibiri byari biri hafi Kristo. Ndakwifuriza kugira ngo uyu munsi ute mu ruhande rwiza. Ngiye gusoma amagambo atwereka uko byagenze igihe uyu yari akimara kumva ayo magambo nk'uko nawe umaze kumva ayo magambo urisanga uri ibumoso bwa Yesu cyangwa wisangira iburyo bwa Yesu bitewe n'icyo uhitemo. Baravuze ngo ubwo Yesu yari ari ku musaraba afite uburibwe bwinshi hari ikintu kimwe cyabikomeje cyamukomeje ni isengesho ry'igisambo igihe cyihanaga. Cyari ku musaraba cyitwa igisambo, ntabwo cyagiye gikiranutsi kitari cyajya ku musaraba. Oya, ku masaha yacyo ya nyuma, ku masaha y'ubuzima bwari buri kugera ku musozo, cyari kicyitwa igisambo. Yari umunyabyaha ijoro ry'imarenga neza. Nubwo uwo mwanya atari arimo kwiba ariko yitwaga umujura. Buriya reka mbabwire. Hari umuntu umwe twari ahantu hamwe twari mu mwiherero. Arangije avuga amagambo akomeye natekereje ariko ndavuga nti ni ukudasobanukirwa. Muzi uko ijambo ry'Imana rivuga ko tuzagenda iminsi irindwi tubarusubikira tukira isaba to kwa intoki. Ubwo umuntu ati rero niba bimeze uko nguko nuko Kristo azaza tuvuye mu isaba tumwe isaba ku isaba yazi icyo gihe buri muntu wese tuzaba twiriwe dusenga. Nituba twiriwe dusenga nta cyatubuza kujya mu ijuru. Utekereza uko nguko ari ibintu. Utekereza yuko kuba byonyine cyane ari gusengerwa ibyo byatuma hinduka umukiranutsi. Ariko reka mbabwire kiriya gisambo cyari kibambwe amaboko bateye imisumari hamwe n'ahandi amazuguru araziritse. Kiriya gisambo cyari kiri kwiba. Musubize, kiriya gisambo cyari kirimo kwiba. Urebye mu buryo bw'ibigaragara ntabwo cyari kirimo kwiba, ariko kuba utari kwiba ntabwo aribyo bitakugira umujura. Umva, ikintu cyitwa cyane ikintu kimbitse dukokereye gusobanukirwa. Kuba n'igihe utari kugikora witwa umunyabyaha, n'igihe uryamye witwa umunyabyaha, n'igihe yewe uri kuririmba ukaririmba ijoro uri kwita umujura kandi utari kwibara, ukitwa umusambanyi
kandi urahandu utari gusambana yewe niyo mpamvu uyu munsi wireba ngo nawe utekereze nk'aba bandi bavuga ngo yewe igihe kizaba kigeze runaka nzahita nihana bityo nimara kwihana nibwo nzahita oya ntabwo ari cyo ngicyo umunyabyaha ugomba kwisobanukirwa nanjye nkabisobanukirwa kugeza igihe tumenya ikitwa umunyabyaha utarimo kwiba ikitwa umuntu utukana ariko atari gutukana ikitwa umunyamahane uri guseka wahaye bawe tuvuge wenda ikihe kirageze hari ibirori byabaye nawe rero araje arishimye mu bandi hari kuririmba amarangamutima yatumye rwose bizamuka yumva arishimye ariko ijuru ryareba ngo uriya muntu ni umunyamahane abantu benshi rero ntabwo dusobanukiye n'ikitwa icyaha icyaricyo icyitwa icyaha ni ikibavuze hano ngo uwo mujura wari ku musaraba ntarimo kwiba ariko yitwa umujura dukeneye gusaba imana dukeneye kugira ngo dusabe imana itwoherereze mwuka wera wa wundi muri Yohana muri 15 tuvuga ngo ubwazaza amini 15:8 ngo ubwazaza azatsinda abisa bemeza iby'icyaha ntabwo ari ibyaha ntabwo ari ibyaha abemeza iby'icyaha uburyo dutwarwa umva dutwarwa iganira n'ubutware bwa satani niba ijambo ry'imana rivuga ngo mwahuzwe ntateza intambwe ya mbere yo kugira ducungurwe ni ukwemera ubwo bubata twagezemo utarembera ubwo bubata kuko waraguzwe kandi waguzwe ahindutse imbata y'uwamuguze niyo mpamvu uyu munsi nubwo rimwe na rimwe tumera nk'aho tutari mu buretwa n'abisererwa igihe cyarageraga bakaruhuka farawo akabakoresha bagakora ariko igihe cyagera nijoro maze akavuga ngo ndabaretse nimujye kuryama ariko bakiri abaretwa noneho wacitse satani wacitse iminyururu ya satani wabatuwe mu bubata cyangwa uracyari mu bubata bw'ibyaha ariko igihe kiragera ukagira agahenge warangiza ukagira ngo wacitse satani nyamara kamera itarigeze ihinduka dukeneye kumva ikitwa ubwo bubata dukeneye kumva icyaha tukarenga ibyaha tukarenga kwihana ibyaha uyu munsi narebye ndacumura nakoze iki ndacumura oya dukeneye kumva neza ngo twaraguzwe tugurwa nta feza none kristo yifuza kuducungura n'ubundi nta feza dutanze utarasobanukirwa ngo umenye yuko uri mu bubata ububata bw'ibyaha ububata bw'icyaha uri umujura nubwo utari kwiba maze ngo kristo arangije abona umunyabyaha warenze abandi gusobanukirwa warebye amenya neza ngo nubwo ndi hano ni umujura kandi igihano kinkwiriye ni igihano cy'urupfu arangije agira icyo asaba kristo reka twumve ngo ni isengesho ry'igisambo igihe cyihanaga ngo abagabo babiri bari babambye hamwe na yesu babanje nabo kumutuka ngo abagabo babiri bari babambye hamwe na yesu babanje ndetse umwe muri abo ubwo yari ababajwe ku musaraba yakomeje kwiheba no kurebana yesu agasuzuguro muri abo babiri ariko siko byari bimeze kuri mugenzi we ngo kugira ngo witegereze umwana w'imana akamwizera ahabwe ubugingo buhoraho mu bantu bitegereza umwana w'imana hari abamureba bakamurebera mu mubiri ariko hari abandi bamureba bakamureba bafashishijwe na mwuka w'imana bakabona igitandukanye n'icyo abandi babasha kureba niyo mpamvu ibintu biravugwa byavugwa abantu bakavuga batari ku bundi ibyo ni ibiki ibyo ni ibiki hari abandi bitegereje bareba ibyo utarebye hari abandi bitegereje bareba ibyo utabona kubera iki bafite mwuka w'imana dukeneye mwuka w'imana mbere y'uko dusanga kristo dukeneye mwuka w'imana kutwemeza akaba unatuyobora akatuyobora muri uko kuri kose niyo nzira turimo igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa 36
agasubika kane ngo mwuka muziranenge ni igikoresho gihindura umuntu mushya kugira ngo agakiza kazanwa n'urupfu rw'umucunguzi wacu kabashe kugira umumaro mwuka muziranenge agomba kuhaboneka mbere yuko agakiza kazanwe na Kristo kagira umumaro hagomba kuboneka mwuka muziranenge mwuka ukora ku mutima wawe yarageza akawurushya ngo nzabaha n'umutima woroshye ubu si ku bwanya ahubwo ni kubwo mwuka wanjye uwo mwuka ni ukomanga maze umutima wari umeze nk'ibuye nk'urutare warangiza ukoroha ukorohera imbere y'Imana mwuka muziranenge ahora ashaka kwerekeza ibitekerezo by'abantu ku gitambo gikomeye cyatangiye ku musaraba w'i Karuvari mwuka muziranenge arashaka kwerekeza ibitekerezo by'abantu nubwo rimwe na rimwe tumukwepa ibitekerezo tukabyerekeza ahandi ngo ariko ashaka kubyerekeza ku musaraba w'i Karuvari kugira ngo ahishurire abatuye isi urukundo rw'imana urukundo rw'imana ruhishurirwa mu kwitegereza uwo kristo wabambwe ku musaraba w'i Karuvari ngo kandi akingurire umutima wemejwe ibyaha kwakira ubutunzi bukomeye bwo mu byanditswe byera nta kundi byashoboka ibyanditswe tuzabyiga ariko mu kwiga ibyo byanditswe mwuka wera agomba kuboneka kugira ngo ukuri kwanditswe mu byanditswe byera bibashe guhinduka ku mitima yacu ngo muri ibyo bisambo bibiri byari ku musaraba kimwe cyaraje kiramutuga ariko ku kindi ntabwo ariko byagenze ngo ubwo uyu mugabo wundi batubwiye wa kabiri ngo ntabwo yari umunyabyaha ruharwa ahubwo yari yarabayobejwe n'inshuti ze mbi ndetse yari afite ibyaha bike ugereranyije n'abari bamuhagaze iruhande rw'umusaraba bashungera umukiza yari yarayobejwe n'inshuti ze byashoboka yuko nawe ariko bimeze byashoboka yuko ejo twarebye ngo wakomerekeje umutimanama wawe waje ugashayisha cyane kugeza igihe nawe ibyo wagiyemo wumva ushaka kubireka ariko utazi ngo nabireka mbe warashutswe warariganijwe ibyo wakurikiye iby'isi bituma rwose umutima wawe uzuraranuka ngo urangije urakomereka ukomerekera mu rugo rwa satani uri inkomere itabasha kuva hino ariko Yesu yivuze umugani w'umusamariya mwiza aravuga ngo hari umuntu wavaga i Yerusalemu agiye ngo ariko arangije ngo hariho n'undi wari umusamariya nawe arangije amugeraho mu kumugeraho amugirira imbabazi amugirira impuhwe nawe warakomeretse ariko Kristo arakureba akakugirira impuhwe igihe Kristo yarebaga uyu mugabo yarebye mu mutima we byagenze bite ngo yari yarabonye Yesu kandi yumva amagambo ye maze bituma anyurwa n'inyigisho ze ariko aza kuyoba bitewe n'abatambyi hamwe n'abakuru b'abayuda ngo yagerageje kwihunza umutima nama wamushinjaga ku nyigisho za Yesu byashoboka yuko nawe ariko byagenze igihe cyageze rwose ugashaka kwihunza turi gusoma uwifuzwe byose paji ya 510 kumusubi ya kabiri tugezemo hagati yagerageje kwihunza inyigisho za Yesu inyigisho zimuhamagara inyigisho zimubwira ko ibyarimo yarangiza akabirata by'Imana mu kuryihunza byagenze bite yagerageje kwihunza umutima wamushinjaga ku nyigisho za Yesu maze akomeza gusaya mu cyaha kugeza ubwo yafashwe araburanishwa maze akatirwa urwo kumubamba ku musaraba muvandimwe nawe nicyo utegereje yuko igihe kigera ibyubamo Yesu abasha kugukiza uyu munsi ukomeza kwinangira bikakugezaho nawe ucirwa urubanza rwo gupfa ugera mu ngaruka zishishana umusambanya agasambana kugeza igihe arwara indwara zidakira indwara zizatuma buri joro agomba kurya imiti akaba avuga ngo iyi ndwara nzabana no by'iteka ryose uziba kugeza igihe bazagufata bakagukubita bakakugira ikimuga uzakora ibyaha kugeza igihe ushaka kuzahura n'ingaruka zishishana kandi zisharira wishaka kugera ahangaha garuka utarafatwa kugira ngo umere nk'iki gisambo
cyashatse gukira ariko nanone ku munota wa nyuma kigeze aho kigomba kubambwa. Garukira aho ngaho. Kristo araguhamagara kugira yigishe umutima wawe. Kristo araguhamagara kuko adashaka gukiraho iteka. Hasi baravuze ngo mu rukiko rwo kwa Pilato ndetse no mu nzira y'i Karuvari uwo mugabo yari kumwe na Yesu yumvise Pilato avuga ngo nta cyaha mubonyeho. Icyama nawe uyu munsi ukumva ubuhamya bwa Yesu wahamijwe mu ijuru agahamywa mu isi yagera n'ikuzimu n'agahamywa yuko nta cyaha yakoze maze upfu n'iruherano ukumva uwo muziranenge numara kuwo muziranenge maze nurangiza nawe wisubire murebe ngo nge ndinde uri umunyabyaha from A to Z. Yesu aravuga ngo kuva mu rutwariro kugera mu bworo bw'ikirenge ngo ntazi n'ibisebe binuka bitigeze bikanga cyangwa bizutuka niba kuva mu rutwariro kugera hasi ibyo bivuze ngo n'umubiri wose w'umuntu amaso yawe arareba agacumura amazuru agahumurirwa wahumurirwa ugacumura maze akanwa kavuga ugacumura umubiri wawe nuko wakumva icyo wumvise ugacumura wagenda akaba ari uko nk'uko ibirenge byacu byihutira kugusha amaraso ibitekerezo bikajarajara ikari ibitekerezo bigera mu byakuze maze ibyo ngibyo wabasha kubyitegereza ukareba na Kristo umuziranenge bigenda bite noneho ibyo yumvise avuga ngo nta avuga ngo uyu muntu ni umuntu udasanzwe uyu muntu utagira icyaha ni inde uyu muntu utagira icyaha ni umuntu uteye ate maze yumva ashaka kwimbika kandi mu kwimbika kwe maze mwuka w'imana agenderera ibitekerezo byiwe byagenze bite ngo yabonye imyitwarire ye yo guhesha icyubahiro imana kandi abona impuhwe no kubabarira yari afite abamushinyaguriraga ngo aho ku musaraba yabonye abanyedini bakomeye base ku mwami Yesu ndetse bamutuka n'ibitutsi byinshi yabonye bamuzunguriza imitwe yabo yumvise amagambo atari meza avugwaga n'abanyabyaha nka we bagira bati si wowe Kristo ngaho ikize natwe dukize mu bantu banyuragaho yumvise hari benshi bari bashyigikiye Yesu yumvise hari bamwe basubira mu magambo yavuze ndetse basingiza n'ibikorwa bye byiza yumvise yongera kwiringira mu mutima we ko uwo nguwo ari Kristo yarahindukiye arangije areba umugome mugenzi we maze aravuga ati mbese nta nubwo utinya Imana kubona uhawe igihano kimwe n'iki abo bambuzi bari hafi gupfa ntabwo bari bagitinya umuntu ariko umwe muri bo yumvise muri we hari Imana agomba gutinya Imana ihabwa icyubahiro nubwo bari abantu babaye nk'ibikuke nta mutima wabaye nk'igikuke utakorwa na mwuka w'imana ngo mwuka w'imana woroshye yumva yuko umuntu agomba gutinya imana na wa muntu wabaye ikihebe akaza akicarana akamena amaraso na wa muntu wamenya amaraso kugeza igihe amaraso amukurikira akaba afite ihungabana rikomeye akareba abantu akarara arota nijoro reka mbereke hari Imana y'inyembabazi irakurarikira kugira ngo uyisange nurangize ugire uti iby'ijuru izo nzozi zirangire ubwo kwishinja kurangire maze ibyo urivugura amaso ukareba birangire maze nurangiza witegereze umwana w'Imana ijambo riravuga ngo umuntu wese atavuyemo n'umwe icyaha waba warakoze cyose ngo niwitegereze umwana w'Imana ukamwizera ubone ubugingo buhoraho ngiki cyo Kristo akora ngo ari kumwe muri bo yumvise muri bo hari Imana agomba gutinya ariko mbere nta muntu ubasha kureba ngo uvuge ngo uyu muntu ntazakira uno umwe yaravuze ngo buri mukiranutsi wese w'uyu munsi agita hashize na buri munyabyaha wese w'uyu munsi agita hazaza he abo bazaza habasha kuba heza cyane uwari umunyabyaha iryo zina rigahinduka akitwa umukiranutsi nubwo waba umugome ruharwa Imana iryo zina ikarisiba rwose maze yarangiza ikaguha izina ryitwa ngo umukiranutsi umwana w'Imana ngiki Imana ishaka ngo uwo mugome ngo yabonye hari Imana agomba gutinya kandi ntazaze yamutera ubwoba
yabonaga ubuzima bwe bwandujwe n'icyaha buri hafi kugera ku musozi. Reka mbabwire, byashoboka yuko nta buzima bwe buri hafi kugera ku musozi. Wikwemera yuko usoza n'izina ribi ryitwa umunyabyaha. Yabonye ubuzima bugere kugera ku musozo kandi abona bukiri ubuzima bw'icyaha, maze arangije arataka. Nawe uyu munsi taka, maze arangije arataka aravuga ngo twebweho duhowe ukuri tukaba twituye ihwanye n'ibyo twakoze, ariko uyu we nta kibi yakoze na kimwe. Baratubwira ngo birumvikana kandi nta gushidikanya, ndetse nta rwitwazo umugome yari agifite. Igihe inzitwazo zivuyeho, igihe rwose umuntu umva nta gushidikanya akaba yemera neza ngo ni umunyabyaha. Umva mu Baroma urwa kabiri rw'Abakorinto igice cya mbere umurongo wa cyenda, urwa kabiri rw'Abakorinto igice cya mbere umurongo wa cyenda haranditse ngo igihe natwe aya magambo dusohoreyeho ngo twibwira ko duciriweho iteka, twibwira ko duciriweho iteka ryo gupfa kugira ngo tutiyiringira, ahubwo twiringira Imana izira abapfa Imana yatabicubahiye. Twibwira mu mitima ko duciriweho iteka, twibwira yuko dupfuye kugira ngo tutiringira ngo twiringire Imana izira abapfuye. Ngo n'uyu rero uyu mugome yazaho atagifite urwitwazo na rimwe, ngo ubwo yakatirwaga urwo gupfa kubera icyaha cye yumvaga yihebye kandi acitse intege, ngo ariko none yumvise atangiye kugira intekerezo ziza muri we, yibutse ibyo yumvise Yesu avuga, yibuka uburyo yakirije abarwayi, yarangiza akababara ibyaha, yumvise amagambo avugwa n'abizeye Kristo bakamukurikira babogoza amarira. Yitegereje, twibutse amagambo avuga ngo uwitegereza umwana w'Imana ahabwa ubugingo buhoraho, ntabwo ari ukugira agaciro iteka. Uyu mushuru cy'igisambo, uyu mugome wari umaze kwibona akabona rwose nta na kimwe cyo kumurengera gihari, yagize amahirwe aritegereza. Yitegereje kandi asoma amagambo yari yanditse hejuru y'umutwe w'Umukiza, yumvise abagenzi banyuraga aho bayasubiramo, bamwe bafite agahinda abandi bamuseka. Umwuka wera yamurikiye ubwenge bwe, maze buhoro buhoro agenda abona ibimenyetso mu mutima we. Yitegereje Yesu wuzuye ibikomere, uwo basekaga kandi wari umanitse ku musaraba, maze amubonamo umwana w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi bari gucumura. Umwuka w'Imana maze afungura umwenda wari ukingirije amaso y'abantu, amwijira Kristo maze amubonamo ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Nawe yisanga ari mu isi, yisanga ari umunyabyaha, ati ngo none bigende bite niba ari ukuraho ibyaha by'abari mu isi, akaba ari ubabarira ibyaha, aho ngomba kuba nahageze. Nda hantu nitegeye Kristo, ndi kwitegereza umwana w'Imana, ndanga nashidikanya yuko ntagipfuye. Ngo afite irwi ryuzuye umubabaro n'ibyiringiro, uwari utakigira kirengera kandi wari hafi gupfa, yishyize mu biganza by'Umukiza wari umanitse ku musaraba, maze aratakatakana ijwi rirenga ati mwami uzanyibuke ubwo uzazira mu bwami bwawe. Ngo igisubizo cyaboneka ako kanya, uyu munsi nawe wabyakira bikaba ibyawe. Ngo ibisubizo bindi bibasha gutinda, ibisubizo bindi abantu bakabishidikanyaho, ariko igisubizo gisaba kugira ngo umuntu abari gutaha cyumva ako kanya. Ngo igisubizo cyaboneka ako kanya, maze mu ijwi ryiza ryorohereye, ngo ijwi ry'urukundo, impuhwe n'ububasha, Yesu aramusubiza ati ndakubwiza ukuri yuko uyu munsi tubane muri paradiso y'Imana. Imana ihabwa icyubahiro. Uyu munsi turi bubane muri paradiso. Byagenze bite? Abari bahagaze bumvise amagambo y'icyo gisambo ubwo cyitaga Yesu umwami, ngo amagambo ye yo kwihana yatumye bamutega amatwi. Abari bahagaze hafi y'umusaraba barwanya imyambaro ya Kristo, ndetse bafindira ikanzu ye baracecetse ngo bumve icyo avuga.
urusaku rwabo rwaragabanutse bitegereje Kristo bacecetse maze bategereza igisubizo giturutse mu kanwa cye ubwo yari hafi gupfa byageze bite ngubwo yavugaga ayo magambo y'ibyiringiro umwijima wasaga n'uzengurutse umusaraba wamurikiwe n'umucyo umucyo bwinshi kandi w'ubugingo igisambo cyarihanye kandi kibona amahoro yuzuye akomoka mu kwemerwa n'Imana reka mbabwire iki kitwa ubugingo bukora ko ni ikintu kiboneka mu kanya nk'ako guhumbya ni ikintu kiboneka mu kanya nk'ako guhumbya ngo umuntu waruciriwe yiteka nawe rwose aryiciraho mu kanya gato cyane ngo abonye amahoro akomoka kuko yemewe n'Imana Imana irazi irasinyira avuga ngo uriya muntu ndamwemera nubwo cyakoze ibyaha byinshi icyitwaga igisambo ako kanya kikimara kwihana ijuru riracyemera maze ryandika ngo umukiranutsi maze mu ijuru abamarayika bazamuka bihuta bati musibe iryo zina ryitwa umunyabyaha musibe iryo zina ryitwa umugome n'igisambo mwandike imbere y'izina rye ngo umukiranutsi agizwe umukiranutsi agirwa intungane bitewe n'uko gukiranuka kwa Kristo wa wundi umuziranenge babambanwe avuze ngo Kristo arabambirwa iki n'ibyaha byanjye maze arangije arizera mu kwizera ahabwa ubugingo buhoraho arakoze cyane ngo Abaheburayi igice cya 8:10 ngo mu byo tuvuga igikomeye ni iki ngiki dufite umutambyi mukuru umeze atyo wicaye iburyo bw'intebe yikomeye cyane yo mu ijuru arakoze ushanyije isomo mu byo tubasha kuvuga igikomeye ni ikihe ni Kristo wicaye ku ntebe y'imbabazi ategereje buri muntu wese kugira ngo abane ntabwo Imana yitwara kuri twe yishyiraho iteka umva ishaka yuko dukira maze tukabona ubugingo buhoraho reka mbabwire amagambo atangaje wifuzwe byose nanone paji 175 niba nibuka ayo magambo ni wifuzwe byose igice cya 34 ikijo kivuga girarika amagambo ari hasi haranditse ngo umuvandimwe wacu mukuru ari ku ntebe y'ubwami ihoraho amena ashimwe yuko Kristo ntabwo yiyita umushyitsi kuri twe nta nubwo yiyita umunyamahanga ahubwo ngo ni umuvandimwe wacu mukuru ese umuvandimwe yakorera iki barumunabiwe umuvandimwe ni iki yakwifuza yakorera barumunabiwe ngo umuvandimwe wacu mukuru ari ku ntebe y'ubwami ihoraho yitegereza umuntu wese umureba akamufata nk'umukiza we asobanukiwe n'intege nke z'abantu azi ibyo dukeneye ndetse n'ahari imbaraga z'ibigeragezo duhura nabyo kuko yageragejwe mu buryo bwose nkatwe ariko ntiyakora icyaha wowe mwana w'imana utentebutsa kwitaho mbese urageragezwa aza kurukora reka mbere iki niba uri mu bigeragezo nubwo byaba ari ibigeragezo bingana bite mu gihe cyose usenze ukitegereza Kristo ukavuga uti ndi mu bigeragezo ntakwikuramo nyobora ngo icyo gihe nutaka nzakubwira ngo ndi hano nutabaza nzakubwira ngo ndi hano ese urageragezwa azakurokora mbese uzi ufite intege nke azagusubizamo imbaraga mbese ubuze ubwenge azakumurikira mbese ufite ibikomere azomora inguma zawe nyagasani aba ari inyenyeri azita amazina zose ariko kandi akizafite imitima imenetse apfuka inguma z'imibabaro yabo arahamagara ati nimusange uko imibabaro yawe n'ibikugerageza byayimeze byose byerekeye nyagasani
umutima uzabwa imbaraga ndetse no kwihangana Imana ihabwa icyubahiro reka nsome amasomo asoza igihe cyose dusanze Kristo Kristo igisubizo cye ku muntu ushaka imbabazi z'Imana ni ye ntabwo agira oya oya ntibaho urwa kabiri rw'Abakorinto igice cya mbere somo rya mbere urwa kabiri rw'Abakorinto igice cya mbere umurongo wa 18 kugera ku murongo wa 22 haranditswe ngo ahubwo nk'uko Imana ari yo kwizerwa umva niba hari umuntu niba ari cyo kwizerwa mwisi ubasha kwizera umuntu wamwizera bikamunara ibyo gusezeranije kuko nta bushobozi abantu tuba tunafite bwo kugira ngo rimwe na rimwe dusoze ibyo twasezeranije ngo ahubwo nk'uko Imana ari yo kwizerwa niko n'ijambo tubabwira atariye maze kandi ngo bibe oya iri jambo ry'Imana tubwiwe iri jambo dusomewe ntabwo ari ijambo uyu mwanya ribaye ngo nirirangiza nubigeramo bibe oya ahubwo ngo kuko umwana w'Imana Yesu Kristo uwo twababwirije bye njyewe na Silowamu na Timoteyo atariye kandi ngabe na oya ntabwo Kristo ariye ngo narangize abe oya nanone ngahubwo muri we harimo ye gusa sinzi ari amagambo uri kuyumva ahari ntabwo nzi gusa bari ngo muri Kristo ntabwo agira Yesu ngo narangize isubire ngavuge ngo no ntabwo ari uko bimeze ngahubwo muri we harimo ye gusa iby'Imana asezeranije byose muri we nimo ye iri amasezerano y'Imana yatanze yose muri Kristo niho harimo Yesu ngo nica gituma ari wudutera kuvuga ngo amena ngo Imana ihimbazwe natwe Imana yari zikomezanya namwe muri Kristo kandi niyo yadusize nadushyizeho ikimenyetso iduha umwuka wayo mu mitima yacu ho ingwate Imana ishimye ikoresha mwuka wayo kugira ngo mwuka w'Imana atwemeze yego ya Kristo abashaka imbabazi z'Imana muri Kristo harimo yego abifuza kwabarirwa n'Imana abifuza kwarirwa ibyaha byabo muri Kristo harimo yego Abakolosayi igice cya 3 umurongo wa 3 Abakolosayi iryo somo risoza muri hagana hari ubwo umuntu atinda atabishakaga Abakolosayi igice cya 3 umurongo wa 3 haranditse ngo kuko mwapfuye kandi ubugingo mwanyu ukaba bwareshejwe na Kristo mu Mana kandi ubwo Kristo ari wo bugingo bwacu azerekanwa namwe muzahera ko mwerekanarwe nawe muri mubwiza Imana yacaga icubahiro umuntu wese wishyira muri Kristo umuntu wese wishyira mu Mana hari icyo Kristo amukorera wa wundi uvuga ngo Yesu kandi akaba ari wo kwizerwa twizere tumubitse ubugingo bwacu ngo ubugingo bwacu bwishyirwe na Kristo mu Mana maze igihe Kristo ari hafi kugira ngo yerekanwe natwe tuzerekananwe n'uwo ngungo ibi ndakwifuriza nanjye mbyifuriza ndaguhamagara kugira ngo uyu munsi wakire Kristo ndaguhamagara kugira umunsi warekira ntabwo kurebana igitsuri ahubwo arakureba amaso y'imbabazi uko waba umeze kose yaravuze kandi ntiyivuguruza ntabwo yego ya Kristo ibamo oya amasezerano y'Imana yose ni ayacu nk'uko umwana w'ikirere yararutse arangije ngo yibwira mu mutima we aravuga ngo kwa data barya bagasigaza Imana yishima kwita data wa twese ni data wanjye nawe ni data wawe ese umubyeyi wawe yagukorera iki niba hari abantu bakunda ababyeyi bakunda abana babo itegereze umubyeyi wawe urebe icyo yagukorera ese ni ikihe ngo umwana igihe yagendaga ngo umutima wa se wajyanye nawe nawe ahuri
aho wagiye naho ugeze umutima w'Imana wajyanye nawe umwana w'ikirere ajya kuragira ingurube umutima wa siri kumyitegereza ukavuga uti mwana wanjye wagarutse ngaragenda gero yifuza ibyisigazwa by'ingurube ngo umutima wose ujyana nawe nawe rero aho ugeze aho ugeze uri mu byaha aho ugeze uri mu cyaha aho icyaha kikugejeje reka nkubwire inkuru y'ibyiringiro umutima wa Kristo wajyanye nawe n'uyu munsi uri kumwe nawe niyo mpamvu ijambo ry'Imana uryumvise ukumva rirakurarika uryumvise ukumva rikurarikira kugira ngo usange Imana nuko umutima wa Kristo wajyanye nawe arakumwenyurira araguhamagara ngo uwo mwana akimara kugera kwa se ngo isesa amuhobera n'urukundo rwinshi nk'uko umubyeyi wawe yaguhobera abonye ugarutse wari ugiye gupfa niko n'Imana iduhobera igihe tuvuye mu rupfu rw'ibyatuyisanze Imana yashimwe cyane kandi nifuriza buri wese kugira ngo muri uyu munsi w'isabato ayigire umugisha mu izina rya Yesu Imana iduhane umugisha Amen. Wavuye mwijuru usiku kamikawe uzamuri isiku I betemu ni wabona icumbi kanduru ngami wabami Uhayu banyamu mutima Uibere mibie dose Dauke gurie ngami wanje Vere mi vie yo sé Aba maraika wa kuririmbiraga Oye si chubariro chawe Mas uyeze mi si ufuku mujene Wichisha ukufichane Uhayu manyamu Uibere mibie dose Dauke gurie ngami wanje Uibere mibie dose Ingunzu zita iraga mundu boyazo Inyoni zirara mutari Ariko oweho wararaga butuna Mishamba jigariraya Uhayu manyamu mutima Uibere mibie dose